Ese badi ya nkoni yanjye nayishyize he? Inda nazo zindaje amajoro, ntabwo ndi gusinzira. Ariko Mana, ariko sinzi ndako mperutse kwisiga simakombe, nkaba mperutse kwisiga simakombe ngo ndebe ko zakira, ariko nkaba mbona ziguma izi zo sigatumwa koko. Ntibaba we nkubona ngo ndwara agakanzu, none ndumva ashatse no kwituma, mbuze intege zingeza. Ariko Mana, ngo ni cya giharahumye ngo nirenge kigenda kibagirwe nyina koko. Kagihamagare nimero nibagiwe no kuzishyiramo, kanumva. Alo, rwose ndakwinginze renge, ariko ibintu wampaye i Kigali byatumye wibagirwa nyoko paka izi saha ni ibiki wa mwana we? Noneho narwaye diyare, nshatse no guhaguruka biranze. Ihangane utege indege cyangwa utege icyogajuru, urumva uze undwaze nyine, ntabwo ngiye gupfa narabyaye ngo.